Shalom, shalom, Yesu ashimwe cyane. Ndabashimiye rwose abantu mwese tujya tubana, ndagarutse nanone kuvuga ko Imana ari nziza. Imana ni nziza ku buzima bwawe, Imana ni nziza yarakurinze. Imana ni nziza muri bya bibazo byose wahuye nabyo, Imana ni nziza, ni nziza, ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza rero muri byose, kuri wowe, ku muryango wawe, ku gihugu cyawe, ku gihugu cyawe, Imana ni nziza. Ego, nubwo ubona hari byinshi, nubwo ubona hari ibitaragenze neza, ariko Imana iracyari nziza, iracyari nziza. Turayishimiye yo karama, turayishimiye umubyeyi mwiza warinze ubugingo bwacu. Tugiye gusoma cyangwa se tugiye gusangira icyanditswe kiri muri Yoweri 3, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Hanyuma tugiye gusoma ijambo ry'Imana riravuga umurongo wa mbere ngo hanyuma y'ibyo. We madamu, wowe mugabo, wowe musore, wowe mukobwa, wowe mwana muto, hanyuma y'ibyo, hanyuma y'amarira yose warize, hanyuma y'umubabaro wose wagize, hanyuma y'agahinda kose wagize, hanyuma y'ibintu byose byakubayeho, 2025, umubabaro wose wahuye nawo, hanyuma yabyo byose, nje kukubwira ijambo rivuga ngo hanyuma y'ibyo wahuye nabyo, umva icyo Imana ije kukubwira, umva icyo Imana ije kugushumbusha, umva umugisha ije kongera kuguhereza. Hanyuma y'ibyo, hanyuma y'ibyo twahuye nabyo byose, hanyuma y'uburwayi twarwaye, hanyuma yo kujya mu bitaro twagiye, hanyuma y'ibibazo byose umuntu yahuye nabyo, 25, hanyuma y'ibyo, umva uko ijambo rivuga ngo hanyuma y'ibyo, y'ibyo byose twagize, ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Haleluya. Hanyuma y'ibibazo byose twagize, Imana izasuka umwuka wayo. Uzi se ngo gusuka umwuka ni ikintu cyoroshye? Izagarura ubuzima muri twe, izagarura imbaraga muri twebwe. Hanyuma y'ibyadutsinze, hanyuma y'ibyo twahuye nabyo byose, hanyuma y'indwara twarwaye, hanyuma y'akazi kacu kahagaze, hanyuma ya bizinesi zacu zafunze, hanyuma y'inzara yaturiye, hanyuma nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Haleluya. Ngo Imana izasuka umwuka wayo muri bya bindi byawe byapfuye, izagarura ubuzima mu bidafite ubuzima byawe, izazura bya bindi byawe, ibitari bifite umwuka bizongera bibone umwuka. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye mu bantu bose, ngo abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, abasore banyu bazerekwa. 2, ngo ndetse kumenya ko ibyo Imana izabikora, iravuga ngo ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi. Imana ni nziza, iratuzi ku rwego izahembura ibyacu byose kandi mu ngeri zose. Izakora ku basore, ku bahungu n'abakobwa, ikore ku bakambwe, ubwo n'abakecuru, ikore ku basore, abasore ubwo ni urubyiruko, aba bahungu n'abakobwa n'abana batoya, urumva izakora ku ngeri zose, ku rwego rwose wahombyemo, ku bibazo byose wahuye nabyo, ku kazi kose byanze, izongera izasuka umwuka. Umwuka ni ubuzima. Ikintu cyose kidafite umwuka kiba gipfuye. Ndahanurira 2026 ngo ngere ugire umwuka. Ndakubwiye ngo umwuka nabe mu byawe, ubuzima nibube mu byawe. Umwuka bisobanura ubuzima, umwuka bisobanura kubaho, umwuka bisobanura kongera kugira ibyiringiro, umwuka bisobanuye ubuzima. Ikintu cyose kidafite umwuka nta buzima gifite. Ikintu cyose kidafite umwuka nta buzima gifite. Ijambo ry'Imana rero rirambwiye ngo izasuka umwuka ku bantu bayo. Hanyuma y'ibibazo byose twagize, Imana izasuka umwuka. Bivuze ngo mu bibazo byose twagize 2025, nkuzaniye ihumure ko 2026 Imana izasuka umwuka mu byawe. Imana izasuka umwuka muri bya bindi byawe byanze. Imana izagarura ubuzima muri ya bizinesi yawe yahombye. Imana izagarura ubuzima muri ba bana bawe batatsinze neza. Imana izagarura ubuzima muri za minerval wabuze. Imana izagarura ubuzima muri za ndwara warwaye, yongere ikuhereza ubuzima bwo kubaho utarwaye. Imana ngo izongere idusuke mu mwuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndagushimiye Papa ko wongeye gushyira ubuzima mu byacu, ko wongeye gushyira ubuzima mu bitagifite ubuzima, mu bitagihumeka, ukaba wongeye guhumekeramo. Ndagushimiye Papa. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. 2026 uba umwaka wo kongera guhumekerwamo n'Imana, uba umwaka wo kongera gufata ku masezerano, uba umwaka wo kongera gufata ku neza y'Imana, uba umwaka wo kongera kugira ibyiringiro, uba umwaka wo kongera kubona abahungu bacu n'abakobwa bacu bahanura, uba umwaka wo kongera kubona abasaza n'abakecuru barota, uba umwaka wo kongera kubona abasore, urubyiruko rwerekwa, uba umwaka wo kubona abagaragu n'abaja babona ku mwuka. Ibyacu byose Imana ibigeremo, ingeri zose Imana izigeremo. Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Imana ibahe umugisha mwese, amen.